nanone mu nkuru zacu hano kuri Panda TV Rwanda. Twagarutse rero, twagarutse kuganira kuri za nkuru zacu, inkuru ziba zigezweho cyane cyane twibanda mu Rwanda, twibanda mu Rwanda cyane cyane niho twibanda cyane, twibanda mu ikipe zikunzwe, mu ikipe z'abafana muri Rayon Sports, muri APR, ikipe zo mu Rwanda hose tugenda tuvugaho cyane cyane izo dufiteho inkuru, ari ikipe zitanga makuru papa, izo ngizo tuzibandaho cyane. Rayon Sports manda ya Jean Fidèle yarangiye uyu munsi, uyu munsi manda ya Jean Fidèle yarangiye. Mukanya gashize hari inama ya Rayon Sports irangiye itegura inama rusange, no kuvuga ngo mukanya abahoze bayoborana na Jean Fidèle harimo ababa wo bita Ngoga Aimable Roger, aba bagizwe na Ngoga Aimable Roger mu president w'umusigire, mu vice president bari bari kumwe na n'uyu Jean Fidèle, akaza wo bita Olivier, akaza wo bita Robin Ngabo wa Siri, wo bita namenye Patrick, abo ngabo bari mu nama irangiye mu kanya bagenda batangaza ati se twatangariza iki tangaza makuru ni biki tugiye kubabwira. Bafashe icyemezo cy'uko ku itariki 7 z'ukwa 11 imyanzuro yose yavuyemo mu iyo nama ndayibafitiye, itariki 7 z'ukwa 11 hagomba kubaho inama rusange, inama rusange, inteko rusange igomba kuba ku itariki 7 z'ukwezi kwa 11. Ejo bundi, ejo bundi bazakora inama, ndababwira imyanzuro nibyo bavugiyemo, imyanzuro bavugiyemo ikizaba kigenderewe cyane cyane muri iyo nama. Ndabibafitiye cyane hano, mbafitiye inkuru ku ikipe y'igihugu Amavubi izakina na Djibouti. Waruzi ko ikipe y'igihugu Amavubi yaherukaga guhura na Djibouti? Warubizi itariki, wayibukaga neza itariki ye kipe y'ugo Amavubi yaherukaga guhurira na Djibouti? Nde Djibouti ibitego 9, waruzi ko u Rwanda rwatsinze ibitego 9, ngufitiye amazina y'abatsinze ibitego, ibitego 9 ku busa, mu gihe mu rugo Djibouti yari yatsinzwe n'u Rwanda ibitego 6 ku busa bije bije mu Rwanda, u Rwanda rutsinda Djibouti ibitego 9 kubusa. Ibyo byose ndabigufitiye, ese nibandi babitsinze? Ndabigufitiye neza cyane. Rayon Sports yakoze imyitozo yo kuri uyu munsi wa 4 yitegurejo Police. Ibyo byose ndabigufitiye, ese imyitozo yagenze gute? Ndabigufitiye hano kuri Panda TV Rwanda. Reka twihute rero, twihute tuvuge kuki, twihute dutangirire kuri Jean Fidèle. Jean Fidèle ajya kuba ajya ku buyobozi bwa Rayon Sports byari bimeze bite? Ni nyuma ya saga y'uwo bita Sadate, ikipe yari maze kumunanira rwose igeze habi itagihemba, ari imanza, ari ibibazo cyane muri cyagiye cya COVID, murabyibuka neza cyane. Ndikira ubuyobozi bukuru bw'igihugu avuga ati ndabashaka muri Rayon Sports ngo mukemure ibibazo biri muri Rayon Sports, ibibazo byinshi cyane harimo amacakubiri, harimo kwangisha ubuyobozi, ibiki amacakubiri, ibintu byinshi cyane yagendaga yandika uyu Jean, uyu muyobozi Sadate. Sadate yandika gutya RGB ibyinjiramo, yinjira muri Rayon Sports yavuga ati kubera iki Rayon Sports ibintu byakagombye kubamo gutya, Rayon Sports nka association rero hitabazwa RGB, RGB yinjira muri Rayon Sports kugira ngo imenye ibintu biri imbere muri Rayon Sports, niko kuza muri Rayon Sports ngo ishyiremo umuyobozi uzaza gukemura ibi bibazo. Nibwo yashyizemo, bashyizemo uwo bita Jean Fidèle. Jean Fidèle aza muri Rayon gutyo, nuko yaje muri Rayon baje gukemura ibibazo byari biri muri Rayon Sports. Rayon Sports ifite ibibazo byinshi, amadeni angana na miliyoni hafi 800 z'umwenda Rayon Sports yari bereyemo abantu n'ibigo runaka. Rero Jean Fidèle ajyaho agiye gukemura ibyo bibazo. Jean Fidèle nuko yagiyeho ashyirwaho na buyobozi nka RGB, ikigo nka RGB ashyirwaho
aje gukemura ibyari nk'ishyamba muri Rayon Sports. Urumva hariho izimena zayobora Rayon Sports ariko zitifuza ko Rayon Sports igomeza kuguma mu bibazo, uwo bita Sadati na wakanga kuyirekura bikaba ibibazo. Sadati kandikira ubuyobozi bukuru avuga ko harimo ibibazo, harimo n'amacakubiri, niko gushyiraho uyu Jean Fidèle wagiyeho ku itariki ya 24 z'ukwa 10 2020 nabwo yarahiye arahirira kuyobora Rayon Sports. Ariko ntihazibagirwa, abantu ntibazibagirwa amagambo muri diskuru yagiye atangaza. Yaratangaje ngo nje kubaka Rayon Sports itari FC, Rayon Sports Association. Yashakaga kuvuga iki? Ntagaje kubaka Rayon Sports nk'ikipe gusa, aje kubaka Rayon Sports nka timu yose, timu association, Rayon Sports n'ibikorwa byayo. Ako kantu yarakavuze abariyo ntibazakibagirwa, yakavugiye mu nzove. Ako kantu yakavugiye mu nzove, iyo ni diskuru yavuze abantu batazibagirwa cyane. Ikindi kintu yavuze, yaravuze ati njenje kubaka Rayon Sports igira hibarizwa ku buryo umuntu wese wayishaka, uwo ari we wese, umuntu uwo ari we wese washaka Rayon Sports yagiraho ayisanga. Icyo yakigezeho ni ikintu cyiza abantu bose bamushimira. Murabyibuka neza ko ibikombe bya Rayon Sports byari bitagaranye, ibyo yagitwara hari ibyo babakame bari babitse, abandi bose muri muyobozi wagiye ayobora yarabitse, ibyo byose yarabifashe, ari ibikombe ari byo ari Rayon Sports yagigeraho nk'ibikorwa abishyira mu biro bya Rayon Sports. Ako kantu n'akantu keza abantu bazamwibukiraho. Ati ntimuzambona kuri stade iminsi yose kuko njyewe sindi umuborboy cyangwa se sindi muri babana batoragura imipira. Ako kantu yarakavuze rwose ntibazakibagirwa. Yagiye avuga byinshi ati njyewe sinje muri Rayon Sports gushyiramo amafaranga yanjye, ahubwo nje muri Rayon Sports ngo dufatanye gushaka amafaranga. Ibyo nabyo ntibazabyibagirwa. Ariko se uyu mugabo Jean Fidèle ni ibiki bindi abantu batazamwibagirirwaho? Harimo kutavugirwamo ako kantu tuvuye kuri diskuru ze yagiye atangaza, kandi koko byagiye bibaho. Ariko nubwo yagiye agaragara ku bibuga, hari aho yagaragaye batwara igikombe ibutare kuri stade Huye aserebura yirukanka no mu kibuga, ibyo ngibyo birazwi cyane kuko ku kibuga hari aho yagiye ahagaragara. Sibyo mu minsi byinshi kutavugirwamo kwa kundi nk'umukinnyi ngo yanze gukora imyitozo ngo arashaka kwivumbura, ibyo ngibyo mwaragendaga mukaganira mugatandukana neza. Nta manza imanza, ikintu cyitwa imanza muri Rayon Sports ngo abanyamategeko ngo bajye kwicara ngo bige urubanza ngo bige ibyingo ka FIFA yabareze, CAF yareze ngo umukinnyi yareze, ibyo bintu Jean Fidèle kabisa abantu bazamwigireho icyo kintu n'uzayobora Rayon Sports ntakigeze kibaho ngo Rayon Sports bayihanire ngo ntizagura abakinnyi ngo kubera ko hari umutoza yirukanye. Ibyo byose yabikemuraga. Ariko hari n'ikindi abareyo batazamwibagirirwaho cyane cyane kugenda gace agura abakinnyi, kugenda gace mu igura ry'abakinnyi. Nk'inkuru nk'iyi uyu murundi witwa Bigirimana Abedi, Rayon Sports yari yishyuye n'itike y'indege ije aje ngo imusinyishe. Icyo gihe yaravuze ati njyewe sinzarara ku kibuga cy'indege ngo ngiye gutegereza umukinnyi. Ako kantu abareba barakamunenga cyane. Bigirimana Abedi birangira polisi mutwaye ako kantu n'itike zishyuwe n'ibiki byose barakamunengera cyane. Nta muntu wakuzuza byose ariko ko ngako barakamunengeye cyane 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 abariyo. Ibyo bintu nago bazabyibagirwa rwose. Niyo mpamvu bakubwira ati uyu mugabo Jean Fidèle hari ibyo tuzamukumburaho, hari nibyo rwose bitari byiza cyane, dusaba kuzajyaho azakora improvement. Akaba ari wa wundi wa mbere mu kugura abakinnyi mu ikipe, kugura umukinnyi niba muhanganiye na APR na polisi na AS Kigali akaba uwa mbere Rayon Sports ikamutwara. Ibyo ngibyo uzajyaho nibyo abari bose bari kumwifuzaho. Uzajyaho agatera ikirenge mu cya Jean Fidèle akavuga ati kubera iki atakora nk'uyu Jean Fidèle akirinda ibintu by'imanza, kwirinda amatiku, kujya mu nama ari za Ferwafa ari za Rwanda Premier League ntibamufatireho imyanzuro ngo bavuge ngo ugomba gukora ibi. Yari umugabo utafagomba kuvugirwamo, atari wa wundi ugomba kuzinduka ugahita ufata imyanzuro ngo Rayon Sports igomba kubikurikiza. Ibyo n'uzajyaho wese abareba baramwifuriza, bamwifuzaho ko azagenda agahindura icyo kintu nk'uko uyu mugabo Jean Fidèle abareyo icyo kintu bakimwibukiraho.
rero ibyo nibyo tuzibukira kuri Jean Fidèle abariyo bakivuga ati Jean Fidèle iki tuzakimwibukiraho ariko nanone kudatwara igikombe cya champion uzajya ikintu cya mbere bamusaba gutwara igikombe cya champion mu kibuga kuri tapi vert bakavuga ati uzajyaho turamusaba igikombe cya champion tugiye kumara imyaka 5 tutaratwara duheruka gutwara 2019 uwo nguwo uzajyaho nicyo bazamusaba ibyo ngibyo nibyo abareyo bari kwibuka kwingoma ya Jean Fidèle yatwaye igikombe cy'amahoro yatwaye Super Coupe yatwaye iki ariko igikombe cya championa cyaramunani uzajyaho baramusaba gutwara ibikombe bya championa muri manda ye y'imyaka 4 azabagiyemo rero nibyo twagenda tuvuga kuri Jean Fidèle nibyo abantu bazamwibukaho nizo byo bazamwigiraho kugira ngo Rayon Sports igomeze gukomera rero hahise haba inama rusange hahise haba inama ya y'ubuyobozi buriho itegura inama rusange iteganyijwe bahise bemeranywa ko ku itariki 7 n'aba bayobozi tujye kubabwira bari bari mu nama bayobora Rayon Sports harimo umuyobozi w'umusigire n'umuyobozi president wa Rayon Sports uburiho mwinzi bacyuho bamwita inzi bacyuho uri bwigiye gutangira kwa ko igihe cyari gihari cyari cyamanda yabo uwo bita Roger Emabure Ngoga niwe wari ubayoboye nka president harimo uwo bita Olivier harimo uwo bita Ngabo Robeni Wasili Silvestre namenye Patrick abo ngabo bari bicaye ariko bari no mu nama basobanurira ari bitangaza makuru yaba abafana bababwira ati mugende mubwira abafana ibyavuye mu nama inama rusange inama y'inteko rusange izaba iri kwiga mwibi bikurikira guhita iyo nama rusange niba directe ishobora kuzahita itorerwamo umuyobozi birashoboka cyane birashoboka ko guhindura stati ibyo bizabamo bishobora kuzabaho guhindura stati ya Rayon Sports gutora cyangwa se kwamamaza ubuyobozi bakazareba indi tariki yo kubutora kwamamaza abajya azatorwamo abayobozi noneho hakazatorwa bakagenda bakamamaza bakiyamamaza mu bafana hehe hose muri Rayon Sports nyuma bakazagira igihe cyo kubatora itariki yo kuzabatora nyuma ibyo nibyo bagiye baricara bigira hamwe barashyiraho ko inteko rusange itegura amatora izaba ku itariki 7 z'ukwa 11 uyu mwaka wa 2024 nibyo twagenda tubabwira nibyo twababwira ese niki ukuyemo niki wabwira abareyo twandikire muri comment utwandikire niba wumvishije ikiganiro utere comment like ubundi dukomeze dukurikirana ikiganiro cyacu hano kuri Panda TV Rwanda twibutse ko Rayon Sports yatangiye ubwo tuvuye ku bijyanye n'inama yabaye Rayon Sports yatangiye yakomeje imyitozo yari irimo nubundi yakomeje imyitozo yitegura iyi kipe ya polisi bizakina ku munsi w'ejo kwa gatano ku isaha y'isaha 12 n'igice Rayon Sports ni kipe ya polisi bizabikina match mikari ariko hari na match ya championa ziteganyijwe ku munsi w'ejo hazaba hakina ku munsi w'ejo hazaba hakina ku isaha ya 9 plutôt ejo Friday ejo hazaba hakina ikipe ya Gorilla n'Amagaju Gorilla izaba yakira Amagaju Vizio ubwo ni kuwa gatandatu Vizio izakina na Marine Kiyovu izakina na Bugesera 9 7 urabona aha vu izakina na Bugesera Rutsiro izakina na Gasogi United Muhazi United izakina na Mukura imikino yasubitswe ni AS Kigali na Police Rayon Sports na Etenseri Musanze na APR niyo mikino yasubitswe izashakirwa itariki ikindi twababwira muri Rayon Sports tukiri muri Rayon Sports twabwiraga ko imyitozo yakomeje Robertinho n'abahungu be bakora imyitozo usibye abari mu ikipe y'igihugu abandi bose barahari asibye abavunitse nka bamajariwa nabandi bataragaruka abacha lesibare ariko abandi bose barahari
Eh, muri Rayon Sport ariko muri Rayon Sport gikundiro shop hasotse umwenda mwiza cyane wa Rayon Sport, imyenda yasotse, urabona imyenda myiza myiza cyane, imyenda wakora na sport, umwenda warimbana wose kwesa collection yabazaniye imyenda myiza cyane cyane cyane, urabona abakobwa beza bambaye umwenda mwiza wa Rayon Sport. Rero icyo nagenda mbabwira nuko imyenda yasotse wakwigurira, wanyarukira hari muri Kigali chic ubundi ukakigurira umwenda downtown rwose, imyenda yamaze kuhagera. Twihute cyane rero, sinjya mbatindira, narababwiye ngo hano gutinda ni ikosa, kurambira abantu ni ikosa. Twihute cyane kuri match y'ikipe y'igihugu Amavubi n'ikipe ya Djibouti, baherukaga guhura ku itariki 13/12/2017. Ni imyaka rwose, imyaka hafi 8 ishize, imyaka 8 irashize cyane, bahura n'ikipe ya Djibouti muri Sekafa Senior Challenge Cup. Rero Djibouti aha mu majonjora, Djibouti yakinaga n'u Rwanda, Urwanda na Djibouti. Djibouti yakira Urwanda mu rugo, Djibouti Urwanda ya rwatsinze Djibouti bitego 6 kubusa, mu gihe kwishyura umukino wo kwishyura ari wabereye mu Rwanda, Urwanda rwarangiye rutsinze ibitego 9 kubusa ikipe ya Djibouti. Bafitanye match ejo bundi ku itariki 27 z'ukwa 2024 no ku itariki 31 z'ukwa 10 ubwo ni ku wa 4 no ku cyumweru 2024. Abari batsinze ibitego 9, Urwanda rwari rwatsinze Djibouti icyo gihe, harimo Karekezi Olivier watsinze Dangerman, watsinze ibitego 2, hakaza Mohamed Abedi ye watsinze igitego 1, Kamana Bokuta Labama yatsinze hat-trick ibitego 3 wenyine, ubita Roger Tuyisenge Roger muramwibuka cyane, wakinnye muri Rayon Sport, n'uyu Bogota yakinnye muri Rayon Sport yatsinzemo igitego 1, Elias Uzamukunda yatsinze igitego 1, uwo bita Hegman Ngomirakiza yatsinze igitego 1, yakinaga muri APRFC muramwibuka, na Elias Uzamukunda yakinaga muri APRFC. Na byinshi cyane, n'uyu Karekezi Olivier yakinaga muri APRFC, uyu Kamana Bokta Kamana Labama ubwo nibwo yarakigera muri Rayon Sport ahawe n'ubwenegihugu, hano yatsinze ibitego hat-trick, atsinze ibitego 3. Rero se Djibouti bizagenda gute mwiyicani, bizagenda gute cyane, baherukaga guhura 2-7, ese bizagenda gute? Ibyo nibyo twagenda tubabwira hano kuri Panda TV Rwanda. Narababwiye ngo hano nta gutinda, nta kubatindira, nta mpamvu yo gutinda, nta na byinshi byatuma tubatindira ngo tubarambire. Nibyo twagenda tubabwira, ariko nanone ntago twagenda turenze akantu gato ya Champions League, yabayibaye Champions League abantu bayibonye we, iyo bita Barisa ikubita Bayene we yibabaje, yitsinda ibitego 4-1. Mbega match yanyibukije match ya Real yari yabanje, ikipe zo muri Espagne zahanye ikipe zo mu Budage zirabihanangiriza kabisa, Abadage batahabimyije imoso. Champions League yarakasa mutwe, Champions League yari iri hejuru cyane. Icyo nicyo twagenda tubabwira, Bayene bayikubita 4-1, ababita ba Lewandowski batsinda igitego 1, uwo bita Lafinha atsindamo ibitego 3 hat-trick. Match yarirenze, match yariteye ubwoba, match yariri hejuru cyane. Rero nicyo twagenda tubabwira, gusa n'ikipe ya Liverpool yatsinze igitego 1, nari mbabwiye ko Lafinha yatsinze igitego ku munota wa mbere, ku munota wa 45, ku munota wa 56, Lewandowski agitsinda ku munota wa 36, Harry Kane we yagitsinze yishyura igitego cya mbere ku munota wa 18.
match Barisa irayihanangiriza bahita bavuga ati El Clasico izahuza Real Madrid na FC Barcelona bizaba ari bicika abantu hano rwose bazaba bareba match iri hejuru cyane ikipe zimeze neza kurusha izindi ubu ngubu rero bakavuga bati iyi match noneho na Barisa ibu bimeze neza Real imeze neza hazaba hacu wambaye hano sinzi umuntu ukora product umuntu uzavuga ati match zarangira gute umva we rwose ntago sinzi icyo yagendera havuga ati iyi match iyi kipe izatsindiye gusa abafana ba Real bo bari komanga kugatuza bakavuga bati Real nubundi ni ikipe y'ibikombe Real champion ishize twarayitwaye Real Champions League twarayitwaye nubundi turagaruka tukitwarira ibikombe nicyo twagenda tubabwira nicyo twagenda tubabwira gusa hari ndi mikino yabaye muri Champions League hari nka Liverpool yatsinze yo bita Leipzig yatsinze igitego kimwe ku busa Manchester City itsinda ibitego bitanu yo bita Prague ni ikipe nyinshi zagiye zikubitwa nk'iyi mwini Champions League nta nubwo inamenyereye we yo bita Atletico yo bita Los ikubita ibitego bitatu kuri kimwe man izi kipe zakubiswe ni ikipe nyinshi zagiye zikubitwa nk'iyo bita Dinamo Zagreb yakubiswe na Leipzig ibitego yakubise Leipzig ibitego bibiri ku busa Leipzig ibona ni karita y'umutuku Benfica irazi kubitwa na Feyenoord ikubita ibitego bitatu kuri kimwe yisanze mu rugo yo bita Young Boy ikubitwa barayikubita bayisanze mu rugo Inter Milano ikubita igitego kimwe ku busa nuko bihagaze nuko bimeze muri Champions League muri shampiyona yabongereza nayo irakomeza muri weekend ejo tuzababwira byinshi bigiye bitandukanye iyi ni Panda TV Rwanda bana natwe mu nkuru zacu za buri munsi